Murakoze. Turashima Imana kubw'umunsi mwiza nk'uyu nguyu, umunsi w'umugisha. Tugarutse muri studio za Yongwe TV tugira ngo tuganire nk'uko bisanzwe ku butumwa bwiza bw'amahoro. Ikiganiro ni cya kindi mumaze kumenyera muri benshi kandi mugikurikira muri benshi. Tunashima Imana kubw'abantu bamaze iminsi bahamagara. Rwose ni byiza kuko abantu bamaze kumva ndetse no gukanguka ku kiganiro cyacu cyitwa ngo ni "Umuco n'umuryango byo shingiro ryo kumenya Imana". Ni ikiganiro kimaze kuba kigari mu bantu benshi, baraduhamagara, baragisha inama, barabaza uko bimeze, ariko mu by'ukuri nta byera ngo de. Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe, kuko abantu hanze hano bafite ibyifuzo bitandukanye, bafite ibyifuzo bitandukanye, bafite ibibazo bitandukanye. Inshuti zacu rero, mwebwe abo hirya no hino mudukurikiye kuri televiziyo, uyu munsi tuzanye ibisubizo, tuzanye ibisubizo by'ibibazo mumaze iminsi mutubaza, tuzanye ibisubizo by'ibyifuzo byanyu ku bwinshi. Haleluya! Ndashima Imana rero, kandi mbonereho n'akanya ko gusuhuza abantu mwese mudukurikiye kuri Yongwe TV iburasirazuba bw'igihugu cyacu. Baradukurikiye, baraduhamagara cyane, tuhakorera n'umurimo kenshi, turazwi. Iburengerazuba ni abantu batwitaho kenshi, bahamagara bavuga bati: "Nubwo turi kure, twakabaye tubasanga tugafatanya umurimo w'Imana w'ivugabutumwa, ariko turi kure." Ariko nta kure habaho, kuko naho ni mu gihugu cy'u Rwanda, tuzahagera. Yesu nashimwe cyane. Iburengerazuba n'abaturanyi babo bo mu majyaruguru, mu majyepfo, za Huye, ndetse tumaze iminsi tuganira n'abantu bo mu Burundi, mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi, bavuga bati: "Muzagera hano ryari, ko gahunda mufite yo gusubiza itorero rya Kirisitu ku murongo ko ari nziza, mwayaguye na hano mukahagera, ko abantu bamaze kwigwizaho ibyaha, ndetse bamwe bihimbiye n'inzira zabo bishakira, mwanyarutse mukagera hano mukavugana natwe?" Yesu nashimwe cyane. Hanyuma rero abo bose, reka uyu munsi mbahumurize mvuga ngo ibisubizo by'ibibazo mwatubajije nibyo tugiye gutindaho. Hanyuma rero, nk'uko bisanzwe, ntabwo ndi njyenyine muri studio, ndi kumwe na Pasiteri Nkuba. Ni umupasiteri mumenyereye kandi ni umusaza ukuze, akunda Imana, ndetse asaze neza ko asaze mu by'agakiza, asaze ashangisha abantu ubutumwa bwiza. Ashaje ariko ntaza kugushajisha cyane, pasiteri, ntabwo unanashaje rwose, kuko nta nubwo uragera no mu myaka ya pansiyo. Ariko ntuvuze nabi, ndimo ndasaza. Ku wa gatandatu mwakoze ikiganiro ntahari, ariko abantu barahamagaye Burundi, barahamagara baravuga bati: "Rwose mwanyarutse mukagera n'i Burundi." Abanyabugesera barahamagara. Ni amahoro ariko? Ni amahoro. Reka tukwiyegereze rero, ubanze usuhuze abakurikiye televiziyo, hanyuma dukomeze. Murakoze cyane, mushumba. Ndagira ngo twongeye kugaruka hano nk'uko ubushize twabasezeranije. Bavandimwe bacu, buriya turabakunda, turabakunda nubwo mutaba mubibona, ariko ku mutima tuba tubatekereza. Nkaba rero, nk'uko wamaze kubabwira, koko ndi Pasiteri Nkuba Godefroid. Naje numva mbakumbuye. Ndasuhuza rero abavandimwe bacu. Reka mbanze mvuge mu ntara zose z'igihugu, kugira ngo yenda ningira bamwe mvuga utaza kumva ko nawe ntagushuhuje. Ni ukuri mwese turabakunda, Imana ibaha umugisha cyane. Ndasuhuza rero abantu ku itorero, ndabanza bukuru ku itorero rya Kidudu hariya muri Kayonza, mu murenge wa Rwinkwavu, ari naho paruwase nyobora iri. Ngasuhuza abantu bo mu Kibimba, hariya Kibimba nabo hari itorero ry'Imana, nabo ndi kubasuhuza cyane. Ndetse ndasuhuza n'umuryango wanjye utuye hariya Kiburara. Kiburara, abanyakiburara bajya badukunda cyane, baradukurikira, ni naho umuryango wanjye uri, hariya muri Cyarubare, mu murenge wa Kabare nyine, muri Kayonza. Ubwo rero ndabasuhuje cyane. Imana ibaha umugisha cyane. Ndasuhuza Abanyabugesera. Abanyabugesera rero baradukunda cyane, bajya badusuhuza, ndetse bamwe tumaze iminsi tunaganira. Hari abari Kabukuba, hari abari muri Juru hariya ku Mugorore. Abanyamugorore mwese ndabasuhuza cyane, kandi rwose Imana ikomeze kubafasha aho ngaho. Rero ndizera yuko Umwami Imana ahafite umugambi. Ndasuhuza rero n'abo mu ntara zose z'igihugu, abahuye, mbese bose, aho mu Burundi rero bavuze, abo nabo turabakunda cyane, buriya ni abavandimwe bacu cyane. Mu Amen. Bugesera biregeranye, nkanjye navukiye i Bugesera. Ubwo rero ni ukuvuga ngo turegeranye, kandi ngo abaturanyi babyarana abana bagira bati Basa. Basa. Noneho tunavuga n'ururimi rumwe. Abarundi mwese rero turabasuhuje. Sinakibagirwa abari Uganda hariya za Kiryandongo aho nabaye, abari Kongo hariya za Bukavu aho nabaye, aho hose ndabasuhuza. Abatwumva bose, Imana ibaha umugisha. Murakoze cyane, turakomeza kubana. Mureke umushumba akomeza abaganiriza kandi. Imana iguhereze umugisha, Pasiteri Nkuba. Abarundi turabahaye yambu yambu. Rwose. Ari abanyamahama barahari badukurikiye, Abarundi bari mu nkambi y'Amahama, abapasiteri barimo b'inshuti zanjye dukorana ivugabutumwa, ari n'abariya rero baduhamagaye bari hakurya mu gihugu i Burundi, tubateye akamu tuvuga ngo yambu, kandi ikaze mu gihugu cy'u Rwanda, ikaze mu ivugabutumwa, ikaze mu muco n'umuryango, aricyo kiganiro cyacu gihindura abantu kuba abigishwa ba Yesu. Itorero ni DNPS mu Rwanda, rikorera mu Rwanda, rifite icyicaro muri Arusha. Nk'uko tumaze iminsi tubibabwira, turategura ibikorwa byinshi byo gukora, harimo igiterane, harimo n'ibikorwa bisanzwe by'iterambere ry'itorero. Ubwo rero turahereza ikaze buri wese udukurikiye hirya no hino. Wenda mbere yo gusenga gatoya, ndi bubanze mvuge inomero za telefoni, murazibona ku ma écran yanyu: 0788 47 83 89. Ugahamagara ugatanga igitekerezo cyawe cyangwa ugashima Imana ku byo yagukoreye. Ariko nk'ibisanzwe, umwanya wo guhamagara turawusigaza nyuma, iminota ya nyuma mikeya tubasigireyo kugira ngo tuganire, mutanga ibitekerezo ku butumwa bwiza tuba tumaze gutambutsa. Hanyuma iyo icyo gihe kitari cyagera rero, wandika ubutumwa bugufi kuri message, turabusoma, kandi nta gisubizo, nta kibazo mwabajije tutari twatangira igisubizo. Ibyo tutatangiye igisubizo, ni karibu tuganire. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Inshuti rero abadukurikiye, ibitekerezo byanyu biragenda biba byiza, birushaho kuba byiza, kuko biragura ivugabutumwa, cyane cyane iri vugabutumwa rihindura abantu kuba abigishwa ba Yesu. Ni nacyo kiba cyatuzanye kuri televiziyo, kugira ngo mudukurikire muri benshi, kuko nimba umbonye cyangwa se mukaba mumbonye muri bane cyangwa batanu, ndabizi ko nugera kuri umwe no ku wundi muraba mubaye 10 bashobora kuba abigishwa ba Yesu. Haleluya! Dore igihe kirageze yuko dutangira kwigisha abantu uburyo bahinduka kuba abigishwa ba Yesu. Umwigishwa wa Yesu nyakuri nta atinya icyaha. Umwigishwa wa Yesu nyakuri anamba ku Mwami we. Haleluya! Ngira ngo nagiye mbabwira ibyiciro bine ducishamo abantu. Ntabwo naza kubivuga hano kuri televiziyo, umwanya aba ari mutoya, ariko harimo abiga kandi bageze kure. Rero namwe mwese ari bwo bwa mbere ufunguye televiziyo Yongwe TV, ari usanzwe uyifungura ariko kano kanya akaba ari bwo uyifunguye, ikiganiro ni Umuco n'Umuryango, aribyo shingiro ryo kumenya Imana, gitambutswa n'umushumba w'itorero rya DNPS mu Rwanda, Pasiteri Karemera James, ndetse n'umuvandimwe Pasiteri Nkuba mumaze kumenyera nawe muri iki kiganiro, kandi muzajya mubana kenshi uko Imana idushoboje kuba tugitanga ubutumwa kuri televiziyo. Yesu nashimwe cyane. Natangiye mbabwira ko turimo gutegura igiterane cy'ivugabutumwa rigamije guhindura abantu kuba abigishwa ba Yesu, ariko no kumurika nyirizina ibikorwa byiza bikwiriye itorero ryo hambere, gusubiza itorero ku murongo ryari ririho cyangwa Kirisita rikeneyeho. Ni uko twigisha abantu gutinya icyaha, kandi umuntu agatinya icyaha yamaze kugisobanukirwa, yamaze kukimenya. Yesu nashimwe cyane. Hari ibintu maze iminsi numva, uko umuntu aravuga, pasiteri akavuga ati: "Imana imbabarire, Satani yaranshutse." Kuko Satani ugushuka ngo rya ibyo kurya. Nubona mugenzi wawe aje, aho kugira ngo umusangize ahubwo ubyubike. Ntabwo nkeka ko ari ikintu urumva wamaze gutekereza kugikora, uvuga uti: "Uyu muntu aho kugira ngo abikoremo nabigira gute?" Nabihisha. Nabimena cyangwa nkabihisha. Rero ibyo bya tura tugabane niwanga tubimene ntabwo bikora muri Yesu, inshuti zacu, abadukurikiye kuri televiziyo Ubwo si ndetse ubusambo. n'abandi bose. Ubwo si ubusambo? Ni ubusambo, ariko si n'ubusambo gusa. N'ubupagani. Si ubusambo gusa, hari Bibiliya ikoresha ijambo rikomeye cyane ikavuga ngo umugome. Umugome ni uwagomye, ntiwagomye, n'utumviye. So, rero uyu muntu ari muri icyo cyiciro cy'abagome kuko aba yagomeye Imana. Haleluya. Amen. Aba yagomeye Imana, aba yagomeye umuryango, aba yagomeye itegeko nyine ryo gusaranganya cyangwa se kumenya Gusangira. abakene no gusangira. Ni byiza wenda tuvuge n'ako kantu: itorero ryacu rigira umusangiro kabiri mu mwaka, umusangiro rusange, atari ifunguro ryera nk'uko mubimenyereye abenshi mu matorero yuko bahazwa mu itorero. Hari umusangiro, gushyira hamwe cyangwa ibyacu. Ubusabane ahari. Ubusabane. Abanyarwanda bamenyereye ubusabane. Ubusabane, ubusabane itorero bw'itorero. rigasangira ibyo rya Ahubwo nibwo byakumvikana neza wa mugani. Tugira ubusabane kabiri mu mwaka, kandi ubwo busabane nka burya rwose uko ubona tujya tubugira mu mudugudu, ugasanga batetse ibigori turariye. Ibyo bita umuganura. Hari umuganura Igihugu. waho, hari umuganura. Umuganura abantu Noneho bagiye bagasanga. bagira n'ubusabane nyuma y'igikorwa runaka, nimba ari amatora cyangwa iki. yego yego Bijya bibaho, umunsi w'umuganura urazwi. So rero twe tugira, itorero rigira umusangiro, tubyita umusangiro, ubwo niyo mvugo yumvikana mu buryo bwa Bibiliya. Umusangiro w'itorero rero ukaba mu gihugu hose, aho itorero ryacu turifite hose, abantu bakegeranya ibyabo, hanyuma itorero rikabafasha buryo ki ribayobora muri icyo gikorwa cy'ubumwe. Haleluya. Amen. Ubumwe rero hariya ngira ngo na rya nyigisho y'ubumwe n'ubwiyunge y'igihugu naho itambukiramo neza, kuko uwo mwari mwahemukiranye muhava mumaze kwiyubaka, kuko niho twigisha ibyigisho bivuga ngo nimba hari ikibi wakoreye mugenzi wawe, aho kugira ngo wegerere ifunguro ubu busabane, wabanza ukikiranura na mwene so, ugasubira inyuma, ituro waruzanye ukaba urishoboje aho, ukabanza ukikiranura n'uriya muntu. Imana ntikeneye amaturo, ahubwo ikeneye imitima. Iyi mitima yacu, kandi uyu mutima wawe ntabwo uri kumwe n'uwa runaka. Reka da. Uyu runaka rero ntabwo muri busangire na rya funguro ry'umubiri ngo rimanuke. Ahubwo reba no mu ijuru se abantu badasangira bazicarana? Ntabwo bakwicara. Imana iguhe umugisha cyane. Rero inshuti, abadukurikiye, reka twinjire nyirizina mu ijambo. Turatangira na Pasiteri Nkuba, nubwo nanjye ndi bugende mwunganira ku butumwa bwiza uko bwanditswe muri Bibiliya. Pasiteri Nkuba rero reka tumwiyegereze, tumuhe ikaze, atambutse icyigisho nk'iminota 10 bihagije ku muvugabutumwa pasiteri. Ahubwo hanyuma aba ari dufashe abantu kugenda tubasobanurira tuti: "Niki ubutumwa bwiza bw'uno munsi bwavuze kuri iki? Ese wowe ubyumvishije gute?" Inshuti rero, reka tubahe ikaze, tunababwire nomero ya telefoni ya Pasiteri Nkuba kugira ngo nayo muyimenyere, ariko akenshi mujye mumuhamagara muri hanze cyane, kuko hariya niyo aba afite umwanya wo Kuganira. kubayobora mu byifuzo byanyu, kuko hano telefoni kugira ngo isone n'iyo isone byatera akajagari muri studio za televiziyo. Niyo mpamvu hano rwose mukoresha iyanjye nta kibazo, ariko nimunasohoka ya Pasiteri Nkuba mumuhamagare, tuba twaganiriye icyo dushakiye igisubizo hamwe, nkakimuhereza kugira ngo aze kukibaha ntacyo bitwaye. 079, komerezaho. 25. 25. 80. 80. 83. 83. 8. 8. Yego. Tuguhaye ikaze rero, ngaho komeza, komerezaho. Murakoze cyane, murakoze mushumba ko uyu mwanya. Nk'uko bisanzwe bavandimwe, tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi n'ubundi twaritangiye, buriya twatangiye tuganira, tugiye kureba icyo Yesu ubwe yavuze ku bijyanye n'imirimo n'ibihembo azatanga. Ubundi ntabwo ari ukuvuga ngo abantu bazahinduka abigishwa ba Yesu gusa birangirira aho ngaho, ahubwo Yesu azatanga n'ibihembo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ukore kandi uzi ko uzanahembwa. Burya nta cy'ubuntu. Umuntu agifite ubuzima hano mu isi no mu ijuru, bemera ko umuntu akora kandi akagira ate? Agahembwa. Ndagira ngo rero mufate biriya zanyu, dusangire ijambo ry'Imana. Uyu munsi turaganira mu gitabo cyitwa Ibyahishuwe, ibice 22. Turasoma umurongo wa 12 kugira ngo umuntu wese atekereze ahari muri iki gihe. Reka dusome. Haranditse ngo: "Dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze." Arongera akavuga ati: "Ndi Arufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiro n'iherezo." Kandi umurongo wa 14 ukatubwira ngo: "Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo." Imana yacu ishimwe cyane. Ariko hari ijambo ngira ngo mbabwire rikomeye cyane. Yavuze ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. Imana ishimwe cyane. Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana, muryakire. Turishimiye Urumva Imana. ko Yesu yavuze ikintu gikomeye cyane, nta kintu bimwe twahoze tuvugaho. Yesu aravuga ati: "Ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze." Wowe unyumva, ngira ngo washyira agatima impembero ukareba ibyo ukora. Ese ugira ngo ni byiza gusa azahembera abanyabyaha? Atubwira ko bazahembwa umuriro utazima, siko bimeze? Cyane. Noneho akavuga ko abakiranutsi bazahabwa ubugingo buhoraho. Ubwo ni ukuvuga ngo n'umukiranutsi ntanapfa noneho, kuko azazuka, yongera abeho, ahabwe ubugingo buhoraho. Yesu rero akavuga ati: "Ibyo byose biragaragarira hehe?" Mu bikorwa. Umunyarwanda yaciye umugani ngo udahinga ntakarye, kandi gana Bibiliya irabivuga ngo utarima ntakarye. Rero ni ukuvuga ngo umuntu wese kugira ngo azajye mu ijuru agomba kurikorera. Ariko iyo urebye muri iyi minsi hari ibibazo, usanga abantu bitiranya ahari ijuru bakaryitiranya n'iby'isi. Iyo umuntu akoreye Imana ikamugororera ubutunzi, ahita yumva ko yageze mu ijuru, iby'ijuru akabireka, akikundira iby'isi cyane, ntarebe ko ari ukugira ngo Imana imukure mu isoni, abone uko agenda avuga ubutumwa bwiza, kandi na bwa butunzi abukoreshereza Imana. Icyo gihe rero iyo abugundiriye akabyita ibye gusa, na za ngororano ntashobora kuzibona, kuko yarirengagije. Uruhande rwe hari abakene, hari abapfakazi, hari imfubyi, hari abana batagira epfo na ruguru, hari abarara mu mihanda. Ararya akamena, agaha ingurube, agaha imbwa, ariko abo bantu bamukikije ntacyo akoze rero kugira ngo agire Imana ayinezeze, kuko ariyo yamuha ubutunzi. Ariko uyu mwanya ngira ngo nkugire inama cyangwa se nkubaze n'ikibazo. Ubundi wowe muri iyi minsi imirimo ukora ni iyihe? Imirimo ukora yerekana ko uzajya mu ijuru ni iyihe? Mu by'ukuri urasenga, ariko tekereza imirimo yawe. Njye ntabwo nakubwira ngo ni iyi, imirimo yawe urayizi, kuko nanjye nzi iyanjye nkora. Ishyaka rero twakagize muri iki gihe ni ugushaka imirimo myiza. Imana ishimwe cyane. Amen. Ndibuka umudamu witwa Tabita, yakoraga imirimo myiza, adoda utwenda tw'abapfakazi, yabafasha, ariko umunsi umwe arapfa. Abapfakazi baraza bikubita hasi bararira, bakubita ibyo yagiye bakorera hasi, bati: "Dore rwose arapfuye." Ariko ibyo byatumye azuka. Imana ishimwe cyane. Arongera arabakorera. Ni ukuvuga rero ngo ibyo umuntu akora wese azabigororerwa. Uyu munsi wa none aravuga, arerekana abantu batazajya mu ijuru cyangwa se bazajya hanze. Yesu niyaza hari abantu azajugunya hanze. Ni ukuvuga ngo aravuga ati: "Hanze hazaba imbwa, abarozi, abasambanyi, abasenga ibishushanyo, abanyabyaha b'ingeri zose." Aravuga ko bazajya hanze. Impamvu abivuga ni iyihe? Nta munyabyaha uzinjira mu ijuru. Hano mu isi abantu bajya mu nsengero uko bishakiye, bakora ibyo bashaka, bafite umudendezo uko babyumva. Turi mu gihe cyiza, turi mu gihe cy'Umwuka Wera, cy'ubuntu. Kera ho ngira ngo Imana yaranabihoreraga, uwajyaga mu nzu y'Imana, kabona n'ubwo yabaga ari umutambyi, yacumuye yagombaga kugwayo. Ariko ubu ngubu mu rusengero umuntu ava mu byaha avumbutseyo, akaza akigisha, agakora ibyo ashaka, ntawe umubuza, ntawe umukumira. Ariko hari tension yitwa ko Yesu azaca imanza, yitwa ko azasunika abatarabikoze. Ibyo bivuga muri Matayo igice cya 25, uhereye ku murongo wa 13. Aho ngaho wagenda usoma ukumva uburyo Yesu yatanze urugero ku by'abakobwa 10, uko byagiye bigenda. Ni ukuvuga rero uwakoze ibyiza azahembwa ibyiza. N'ubu muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ukoze ibyiza arahembwa, n'abayobozi bacu bajya bahemba abo bita intashyikirwa mu mirimo. Noneho Yesu we rero ni akarusho. Azahemba abapasitori, azahemba ababwirizabutumwa, azahemba abakirisito, azahemba umuntu wese wamukoreye, kandi amuhembe ubugingo buhoraho. Ngira ngo rero aha hantu nkukebure. Ariko umunyabyaha azamuhemba umuriro utazima. Rero ngira ngo va mu byaha, ukore ibyiza, ingororano yawe izatungane. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo iki kiganiro tugifatanye n'umushumba, tukiganireho cyane. Ngira ngo dufite umwanya uhagije, sinatinda mu magambo cyane nk'uko twabivuze, ariko ndagira ngo burya amagambo aryoha asubiyemo, mushumba. Imana iguhereza umugisha cyane, pasiteri, urakoze cyane. Ikiganiro ni cyiza, ni cyiza, kandi nkeneye ko abadukurikira baza no kumva ibisubizo by'ibibazo bagiye babaza kenshi. Barabaza bati: "Itorero rya none muribona gute n'itorero ryo hambere?" Yesu nashimwe cyane. Pasiteri, itorero rya none uraribona gute n'itorero ryo hambere? Wakijijwe muri 70 Na karindwi. 77, apana 87. 77. 77. Eh. Njye nakijwe muri 92, urumva uri imbere, uri hirya ho cyane. Cyane. Yesu nashimwe cyane. Amen. Reka tuganire kuri aka kantu. Yego. Itorero ryo hambere n'itorero ry'uno munsi, uribona gute? Itandukaniro ryabyo ni irihe? Biratandukanye cyane, harimo intera nini cyane. Muri 77 ubwo nakiraga agakiza, wabonaga abantu bashaka Imana. Dore impamvu yatumaga banashaka Imana: Abanyarwanda kuva kera bakundaga Imana, bagakunda gusenga ibigirwamana ariko batabisobanukiwe. Ariko bamenye ubutumwa bwiza, bashakashaka Imana kandi bakemera kumva ibyo abigisha babigisha. Ariko muri iki gihe cya none ntabwo abantu bashaka Imana, ahubwo bashaka cyane amafaranga. Bashaka Noneho amafaranga. umuntu akumva ko ubwe yabona ubutunzi kuruta uko yabona Imana. Niyo mpamvu n'ijambo ry'Imana barigira ubucuruzi. Guhera no Amen. ku bahanzi, ubu ngubu umuhamagaye akaririmbira itorero mutamuhaye amafaranga, ntabwo ryarema. Uti itorero ryo hambere aho ritandukaniye n'irya none, mbere bashakashakaga Imana, Imana. bubahaga n'amategeko y'Imana. Bitonderaga amategeko y'Imana. Amen. Ariko byose bigaturuka ku bashumba, ku bashumba, ku bayobozi, ku bapasiteri. Abungeri. Kuko nanone Abanyarwanda bavuga ngo nukoma urusyo ukome n'ingasire. Ukome n'ingasire. Yego. Ese abapasiteri b'iki gihe ni shyashya mu kuyobora abakristo mu by'agakiza? Biranyuranye, ngira ngo n'ejo. Ikibazo nyirizina ukibona he? Ku bakristo cyangwa ku babayobora? Kuko hari imbere hari abatuyoboraga, hari ikintu bitaga mu ngumwema, uyu munsi dushobora kugereranya n'aya mahuriro y'umwuka, y'umwuka, amatorero y'umwuka. Nibwo cyari kikiza nyine, abantu benshi tukimenya, nudushaka tukite inzaduka ariko nziza. Hariya uhabona hehe? Hari abashumba bayoboraga aba bantu mu nzira y'agakiza nyakuri nk'uko Bibiliya bivuga, hanyuma abakristu nabo bakayoboka nyakuri. Ni nayo mpamvu habaho ijambo ngo abayoboke. Abayoboke. Ni ukuyoboka. Ese ubu ikibazo tugishakire? Mbere yo gusoma iki cyanditswe, ndashaka kugira ngo unsubize aho hantu, pasiteri. Ikibazo kiri ku bapasiteri, ku bayobozi b'amatorero, cyangwa kiri ku bakristo b'iki gihe? Akenshi iyo urebye, ngira ngo wagiye mu ishuri, warize, hari ubwo ubuswa bw'umunyeshuri buturuka ku mwarimu, ku Buturuka mwigisha. ku mwarimu. Kuko umwarimu iyo atazi ibintu yigisha nabi. Abana rero ibyo abigishije nibyo bafata. Ugasanga noneho icyo gihe bibaye ikibazo ku mwana, akaba yabura amanota meza, mu gihe yaba anahinduriwe ikigo bikamubera ingorane. Bikaba ikibazo. Uko niko rero n'abashumba b'iki gihe nabo biteye. Ni ukuvuga ngo abantu muri iki gihe barwanira kuba abashumba. Kera kugira ngo ube umupasitori, kugira ngo ube umubwirizabutumwa, babanzaga kukugenzura cyane ko wakiriye Yesu koko, kandi uzi icyo uzabwiriza abandi. Bityo rero bigatuma bihata umuntu gushaka Imana. Ariko muri iki gihe uwo ari we wese yumva yabikora uko yaba abyumva Reka kose. dusome iki cyanditswe. Reka dusome iki cyanditswe abe aricyo tuganiriramo. Ku badukurikiye, mwaza kwandika ubutumwa bugufi, turasubiza, ariko turimo tunaganira. Ngaho pasiteri, reba Timoteyo wa kabiri. Igitabo cya Timoteyo wa kabiri, ndagira ngo iki kintu tukiganireho. Ikiganiro rwose. Abapasiteri badukurikiye, abakozi b'Imana badukurikiye, abavugabutumwa, ntawe tuje gutera ibuye, kuko natwe dukora uwo murimo, ariko dufatikanyije itorero ry'Imana ryasubira ku murongo nk'uko ryari riri, abantu batinya icyaha nk'uko babitinyaga, nta byaha byakorengera gukorerwa mu matorero tuyoboye. Igihe pasiteri yitandukanyije na cya cyaha, byanze bikunze n'abo ayoboye bagomba kwitandukanya nacyo. Hanyuma muhamagare mu kanya, turafungura telefone kugira ngo muhamagare, ariko ubu. Wakwandika ubutumwa buto bugufi ucishije kuri 07884789 8389, hanyuma tukabusoma. Timoteyo wa kabiri, ndashaka kugira ngo tuze gusoma twihuse kuko ni imirongo igera muri itanu, hanyuma turi busoreze kuri Tito, igitabo cya Tito, hanyuma duhuze ibi byanditswe byombi, dusezere abantu, tubasengere, twitahire. Turasoreza kuri Tito. Ariko reba Timoteyo wa kabiri ibice 4, umurongo wa mbere usome n'uwa gatanu. Usome kugeza ku wa gatanu. Ngaho ihute. Haranditse ngo: "Ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu, uzaciraho iteka abazima n'abapfuye." Yesu niwe uzaciraho iteka abazima n'abapfuye. Yego. Ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwirize abantu ijambo ry'Imana. Ubwirize abantu ijambo ry'Imana. Ugire umwete mu gihe gikwiriye no mu kidakwiriye. Ugire umwete mu ngorane cyangwa se mu bibazo cyangwa mu gihe cy'umunezero. Uhane, uteshe, uhugure, ufite kwihangana kose no kwigisha. Kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya, azaba barya, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo. Bo bazishakira abigisha bahuye n'irari ryabo. N'irari ryabo. Komeza. Kandi baziziba amatwi ngo batumva ukuri, bazayoba bakurikize imigani y'ibinyoma. Ariko wehoho wirinde muri byose, wemere kurengana, ukore umurimo w'ububwirizabutumwa bwiza, usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Imana iguhereze umugisha cyane. Amen. Hanyuma ahantu harimo ibice bitatu by'abantu batatu cyangwa se abantu batatu cyangwa ibintu bitatu twaganiramo. Ukurikije Bibiliya, harimo ikiganiro gisa n'aho kiri ku bantu babiri. Hari urimo gutongera, hari urimo kubwira njyewe, hari njyewe ubwirwa, hari n'abandi barimo kuvugwa ku ruhande tutari twasobanukiwe ariko tugiye gusesengura none ahangaha. Iminota yagiye, ariko nta kibazo, turihangana dukoresha iminota mike. Yesu nashimwe cyane. Amen. Harimo ijambo ryakunze kugaruka cyane rivuga ngo: "Ndagutongera mu maso yanjye Kristo Yesu." Ubwo arabwira nde? Hano hantu hamaze kuzamo pasiteri. Niko twari twikijeho, dushaka kugira ngo tuvugane na pasiteri, turebe ese pasiteri n'intama ayoboye cyangwa n'abantu ayoboye, haleluya, Amen. na Kristo wamuhaye ububasha bwo kuyobora bariya bantu, ese noneho n'aho ba bantu bava, urumva yuko hariho ikindi kintu gisa naho gishamikiyeho. Yesu nashimwe cyane. Amen. Hano iyi nkuru iravuga ngo wigishe inyigisho nzima nzima ikwiriye n'ubutumwa bwa Kristo, haleluya. Amen. Ngo kubera yuko mu gihe kigiye kuza abantu bagiye kwikunda, sibyo? None ngo bigwizeho ibintu, noneho nibabona inyigisho yawe isa naho irimo kubaderanja, bishyirireho abigisha Ababo. babo. Bigisha Haleluya. ababo. Bashyireho abigisha babo. Noneho ngo ababigisha babo nta kindi bazaba bashyiriweho, ni ukwigisha ibintu bihwanye n'irari ry'imitima N'irari yabo. ryabo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Aha hantu ndashaka kubwira abantu abatari abapasiteri, mvuge gutyo. Hari abapasiteri badukurikiye, hari abanyapolitiki, hari abantu ku giti cyabo, hari abacuruzi, hari abanyempano zitandukanye. Haleluya. Amen. Hano rero akantu ushaka guhanduramo ni akahe, pasiteri? Ni ukuvuga ngo aba bapasiteri birirwa bigisha, hariho abashyizweho, sibyo, n'Umwami Imana, kandi abatongera kwigisha inyigisho nzima, haleluya. Amen. Noneho hari n'abashyizweho n'abantu, abo bantu nyine batifuza ibintu by'ubutumwa bwiza. Urabwira umuntu kwiriza no gusenga, afite icyo arya, nta mpamvu yo kwiriza, Imana yari imuhaye. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Hariho rero na bamwe muri twe, muri ba bapasiteri, bashyizweho kugira ngo bigishe inyigisho zijyanye n'irari ry'ababashyizeho, haleluya. Amen. Ntabwo ari bo, bo ni abakozi abandi, bafite abo bakorera. Ni ukuvuga ngo hagaragaye abakozi babiri. Babiri. Hari Pasiteri Karemera James wemeye kwigisha inyigisho nzima, nashaka nkanayizira, haleluya, Amen. ariko nkafasha abantu bake ariko bajya mu ijuru, haleluya. Amen. Noneho hari na Pasiteri Nkuba washyizweho kwigisha inyigisho zihwanye n'iz'abariya Bamuhamagaye. badashaka gukizwa, badashaka gukiranuka mbese, yewe hari n'abahakana Imana. Icyo rwose twe kugitindaho. Hari abahakana Imana kandi bakayihakanisha ibyanditswe byera. Kubera iki? Ko bashyizeho ushinzwe ibi byanditswe. Haleluya. Amen. Urumva ahantu abantu barimo kugwa. Noneho ugasanga hari abapasiteri babiri bakora ibintu bibiri bihabanye. Yesu nashimwe cyane. Amen. Umwe aratukisha undi byanze bikunze. Niko bimeze, ibyo ni ukuri. Yesu nashimwe. Amen, amen. Rero hano hantu twe kuza gukundana cyane, kureba cyane ku bigishwa, ku bantu abakristo, ababwirwa cyane. Ababwirwa. Ahubwo abababwira ni bande? Abababwira. Reka n'aka kantu tugakorera. Abababwira ni bande? Ese barababwira ibiki? Ese ibyo bababwira kuki bidasa? None se? Yesu nashimwe cyane. Amen. Ahantu rero ndi busozanye kuri iki cyigisho cya Tito, ariko tutarahava, pasiteri. Yesu ariko yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Ku mbuto zabo. Amina. Haleluya. Muzabamenyera ku byo bakora. Yewe, no mu Bagalatiya akabivuga, akavuga ngo dore imirimo ya kamere. Ya kamere iragaragara, Ariko imbuto hanyuma n'imbuto z'umwuka. Z'umwuka. Izo mbuto bazabameneraho rero, ushatse yajya mu Bagalatiya. Yajya mu Bagalatiya. Sibyo? Yego. Ngo ntabwo bazikunda, ntibirarira, ntibigwizaho, Imbuto z'umwuka. ntibishahisha, ntibareba. Byinshi cyane bagiye batondagura. Erega si uko abantu baba babiyobewe, baba babibona. Abantu bageraho bakora. None se urumva uyu muntu wicara akagutoranya, akavuga ati nzajya nguhemba, ariko ujye kuri televiziyo, Unyigishe hariya ibyo nabonye ushaka. James arimo yigisha asenya iki, ugende wigishe iki, nawe ugisenye. Sibyo? Nawe ugisenye. Yesu nashimwe cyane. Urumva ko uyu muntu arabizi nyine. Arabizi ba. Ni nayo mpamvu yatoranyije ubyumva nka James Niyo mpamvu Yesu kugira ngo aze hano agire ati Ndaza. abihakane. Yesu Yesu Kirisito aho mu ijambo rya niwe avuge ngo ndaza vuba. Ndaza. Inshuti zanjye badukurikiye, bene data bakristo bashumba, haleluya. Amen. Kristo araza vuba. Araza. Ibihe turimo biragoranye. Araza. Ni ibihe byahanuwe. Haleluya. Amen. Barabivuze kenshi, abantu barabivuze, bajya ku mateleviziyo, ku maradiyo, mu nsengero turabivuga, mu mitingi, mu nama zitandukanye, haleluya, mu mahugurwa n'iki. Ariko aha hantu ushyireho akitso witse nsomera Tito. Turi bubihuze dusoza, ariko aka kantu urashaka kugira ngo bumve uruhare rw'abapasiteri. Kuki abapasiteri bigisha ibintu bitandukanye? Hari abapasiteri nyakuri, Kandi ubwo bakora hari umwanya. n'abashyizweho n'abantu kugira ngo bigishe iby'amarari yabo. Yabo. Tito ni ibice 2, umurongo ni uwa 4. Usome uwa 4 n'uwa 5 gusa, imirongo Uwa 4 ibiri. n'uwa 5. Ndagira ngo dusome mu izina rya Aka kantu nkazanye kubera iki, pasiteri? Kubera, reka ndagasobanura, ndavuga impamvu wenda umaze gusoma. Banza usome icyanditswe. Yego. Kugira ngo batoze abagore bato gukunda abagabo babo Twahereye ku n'abana murongo babo. wa 3 buriya ra? Ehe, reka bariho. Uwa 3, he. Yego. Cyangwa se nishaka mpere no kuwa mbere, ntacyo. Wayahera ku wa 3. Yego. Oya, soma umutwe w'ijambo babanze babyumve. Imibereho ikwiriye abakristo. Imibereho ikwiriye abakristo. Havugwaga abantu babiri, sibyo? Yego. Havugwaga abapasiteri abigisha, hakavugwa n'abigishwa abakristo. Abakristo. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Aba bantu bombi rero twabonye ko hari ibindi bintu bibadrivinga, bibayoboye, kandi buri cyose nacyo cyihariye ububasha bwacyo. Haleluya. Amen. Noneho rero reka wa mugani, kugira ngo tuze kubihuza byombi, tubanze turebe aba bakristo barimo kuvugwa bo, ni inshingano zabo zari ibi. Nushaka wa mugani uhere no ku murongo wa 1. Yego. Reka dusome rero. Imibereho ikwiriye abakristo. Ariko wehoho uvuge ibihuye n'inyigisho nzima. Uvuga ibihuye n'inyigisho nzima. Uhugure abasaza kugira ngo be gukunda ibisindisha. Hugura abasaza kugira ngo be gukunda ibisindisha. Bitonde, Badashayishwa. Badashayisha, babe bazima mu byo kwizera. Abo ni abasaza. Babe bazima mu byo kwizera No mu rukundo. n'urukundo no kwihangana. Babe bazima mu byo kwizera, mu rukundo no kwihangana. Kwihangana. Yego, 3. N'abakecuru ni uko. N'abakecuru ni uko. Ubabwire bifate nk'uko bikwiriye abera, batabeshyera abandi, badatwarwa n'umutima w'inzoga nyinshi, bigisha ibyiza, kugira ngo batoze abagore bato gukunda abagabo babo n'abana babo. Umurongo wa 5 ukavuga ngo no kudashayisha no kwirinda gusambana no kwita ku by'ingo zabo no kugira neza n'abagandukira abagabo babo, kugira ngo ijambo ry'Imana. Ridatukwa, Imana ishimwe cyane. Ridatukwa, haleluya! Abadukurikiye, komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Kuki tutatangiranye ubu butumwa? Ariko Di se koko igihe kirageze. Yesu nashimwe Igihe cyane. kirageze rwose. Igihe kirageze cyo kubwira abantu Tubwire ukuri. abantu ukuri ku mugaragaro. Twaje kuri televiziyo, Nibyo. twishyuye amafaranga kugira ngo tuze hano tuvuge. Nta mpamvu yo gushyeshyenga wa mugani, nubwo Bibiliya igize guca ku ruhande n'iki. Oya. Ukuri kuriho ni Icyo uko Yesu yadutumye. Sibyo? Ukuri kuriho ni uko tugomba kugarura inyigisho nzima Nzima. ya Kristo. Inyigisho nzima ni ugutinya icyaha. Inyigisho nzima ni uguhugura umuntu wakoze ikosa, wahuze, wayobye. Yananirana ariko akaba yarabibwiwe. Urumva nk'iri jambo riravuga ngo nuko n'abakecuru Abakecuru. bitware batyo, birinde inzoga. Ariko harimo ijambo rikomeye cyane ngo birinde kubeshyera kubeshyera abandi. Abandi. Kuko uyu mukecuru ni inararibonye, icyo avuga cyitwa ukuri. Hari abakecuru Kandi basenya koko ingo. n'ubundi aba ari ukuri. Abakecuru Bahagurukira bagenda gusenya basenya ingo. Barahari benshi. Ni nacyo Uno babwira munsi hano ni nacyo muri iri kinagwijije jambo. cyane. Nicyo gihari cyane, kuko batakaje inshingano yabo. Urumva hano nibyo babuzwa gukora, ahubwo ubu nibyo barimo gukora. Yabona uwo Rero ibyo bategekwa gukora. Akabwira umugabo ati: "Nabonye umugore wawe ahagararanye n'undi mugabo." Kandi ananamuzi ariko ntamuvuge, akavuga undi mugabo. Undi mugabo. Ku gushyeshyenga kwabo rero, Bibiliya niko yabiyamye. Ya, cyane. Noneho iyo tubagira inama, ahubwo icyo yabagiriyeho inama nicyo bishe kuruta. Nicyo bishe. Baraguranye, baracurukuye, kuko Bibiliya yavuga ngo birinde kubeshyera abandi, hanyuma ngo bahugure abagore bakiri bato, Babatoze. babatoze Babatoze abagore bato. gukunda abagabo babo, n'abana. ingo zabo, abana babo, no kugandukira kugira ngo batagayisha itorero. Haleluya! Cyane, amen. Uyu munsi abadamu benshi bari mu ivugabutumwa, bariho barabwiriza, bamwe ni abapasiteri, abandi ni ababishopu. Haleluya! Ariko biragoranye kuba hadashyirwaho amasantere ahugura abagore bato gutunga iby'ingo zabo, kumenya abana babo. Ntabwo uyu murongo w'abana biriwe ku muhanda, bamwe twita mayibobo, inzerezi n'iki, bagombye kuba bariho mu gihe uyu muntu yaba ari mu nshingano ze. Haleluya! Inshuti zanjye, abadukurikiye, ntabwo twagiye kure cyane, reka tugarukire hafi. Ibyo kuganira ni byinshi. Yesu nashimwe cyane. Kenshi. Ibyo kuganira ni byinshi, ariko twikirije kuri aka kantu. Ubutumwa bwiza buravuga ngo bamwe muri twe, Yesu nashimwe cyane, Amen. ubwo ni abapasitori, N'abapasitori. turigisha ibihwanye n'irari ry'abadutumye. Haleluya! Abandi bakigisha ijambo ry'Imana nk'ukuri. Nk'uko rikwiye. Aba bantu rero barahabanye. Barahabanye. Sibyo? Ni nayo mpamvu nudukurikira uzumva James nkubwira ngo kunywa inzoga ni icyaha. Ni icyaha. Ejo wumve nkuba barakubwira ati kunywa inzoga si icyaha, ni ibyo abantu bishyiriyeho. Aba bantu rero, jya ukora attention. Niyo mpamvu tubwira tuti hano tuba twirukanka, ariko nimuze tuganire, Bakurikire tubagire ijambo inama, ry'Imana, tubayobore. Bibiliya. Uyu ni wo Haleluya. mwarimu ukomeye. Uyu ni wo mwarimu. Uyu niwe mwarimu ukomeye. Dore uwo kwigisha, iyo umuntu atasomye Bibiliya ntamenya ibyo avuga. Reka twite aba bantu gato, tuzajya tugenda tubihuza. Hari n'abigisha batayisoma. Yongwe TV, mwiriwe? Amen. Alo, muraho neza? Makuru yanyu? Turaho. Watanga igitekerezo wihuse, iminota yagiye. Mbese icyo kiganiro gihora gica kuri televiziyo ryari? Ku wa kabiri saa 11 kugera saa 12, no ku wa gatandatu saa 7 kugera saa 8. Hari igitekerezo wari ufite, cyangwa twitabe n'abandi, nta kibazo? Mwakomeza mukitaba n'abandi, nta kibazo. Urakoze cyane. Uherereye hehe? Ikindi nari mfite, Karemera ni wowe uriho cyangwa James ni wowe? Ni ngewe Karemera James, uyu nguyu akitwa Nkuba Godfrey. Kamera ngira ngo zamuberetse. Karemera James ni ngewe, uyu ni Nkuba Godfrey. Rwose niduhura no mu nzira ntuzatuyoberwe. Mukorera he? Ah, itorero riri Kayonza, ariko ni Kigali hariya kuri gare y'i Nyanza. Uduhamagaye turahura tukaganira, ko turimo turashaka uburyo tubona itorero ry'i Kigali, ariko dufite itorero i Kayonza muri Rwinkwavu n'ahandi hirya no hino hagiye hariya Amashapetire, Huye, Ngoma, Bugesera na hano za Mageragere. Twakwitaba abandi. Urakoze cyane gutanga igitekerezo cyawe. Murakoze namwe. Mwavuganaga na Amoni. Amoni. Atuye he? Ni Amoni, uherereye hehe? Herereye mu karere ka Rusizi. Ka Rusizi. Imana iguhe umugisha cyane mo, urakoze. Namwe rwose. Urumva rero, reka twitabe n'abandi, telefoni ni nyinshi. Pasiteri. Karame. Ikiganiro ni kirekire. Ikiganiro ni kirekire. Ikiganiro. Umurimo ni muremure, ni mugari. Bajya kubaha iryo jambo ry'ukuri pe, ni ukuri pe. Imana yo kuri ibaha umugisha, bashumba beza. Na Apolineri Yongwe TV, mwiriwe. Iminota yagiye. Baze gukomeza. Mwiriweho? Nyuma ntacyo. Yego, mwatanga igitekerezo cyanyu. Yego. Ninde, uherereye he? Ndi Nyamirambo. Uri Nyamirambo, ehe. Igitekerezo abayobozi kuri Nyamirambo. Ehe. Kuri icyo gitekerezo cyo kuba ari cyiza. Yego. Ariko birasaba kugira ngo murarikire ahubwo abantu. Turarikira abantu. Kwiga Bibiliya. Yego. Kwiga Bibiliya. Kuko ibyo byose mwavuze ni ukuri, ariko nk'umuntu utazi Bibiliya agusomera uko babyumva ntasobanukirwe. Nibyo. Yego. Ariko iyo yayisomye arasukumbura agasobanukirwa. Nibyo. Ni nayo gahunda nini, niwe murongo mugari w'itorero, kuko duhamagarira abantu ko duhura, tukabashyira mu matsinda kugira ngo bige gusoma Bibiliya no kuyisobanukirwa nyine kurushaho. Urakoze cyane kubw'igitekerezo cyiza. Twakumva n'abandi cyangwa dusoreze hano, dusengere abantu. Pasiteri, dusengere abantu, dore. Akaryoshye ntigahora mu itama. Ntabwo gahora mu itama, ariko reka dusabe abantu bakuru, abasaza bavuzwemo, uri umusaza, ni ukujya ugira igihe uhura n'abasaza. Nibyo. Iyo utumye umwe agatuma undi, n'undi agatuma undi, ubutumwa bwakwira henshi cyane. Henshi. Reka twitabe uyu wa nyuma dusenge. Yongwe TV, mwiriwe. Zirarwana, ntabwo umwe atuma undi avuga. Mwiriweho, alo. Mwatanga igitekerezo cyanyu vuba, iminota yashize. Igitekerezo cyacu dushaka. Yego. Yewe Nyagatare, ndashaka kugira ngo mumbwire aho abana banze gusoma, aho gutongera aho ngaho niho numvise neza, ahansobanuye neza ahandi. Tito. Hari aho Pasiteri Nkuba yavuze, hari aho ngewe ni Timoteyo wa kabiri ibice 4. Kabiri. Ibice 4 kuri Timoteyo wa kabiri, ibice 4, umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu. Urakoze cyane. Aha kabiri ni. Aha kabiri ni Tito ibice 2 n'umurongo, Tito igice cya kabiri, uhereye ku murongo wa mbere n'ubundi gusozanya n'uwa kane. Sawa, murakoze. Hanyuma reka, pasiteri, reka dusoze abantu ntago Yego. ntago twabakira, barahamagara ari benshi, ndabona n'ubutumwa bwaje ari bwinshi. Bakomeze bandike. Twaza gusubiza. Yesu ashimwe, iryo jambo ni ryiza, Imana iguhe umugisha, riradufashije cyane, barikiwe na Mungu. Undi aragira ati: "Karemera rwose, komerezaho, njyewe ndafashijwe rwose." Imana iguhe umugisha cyane. Reka dusoze dusengera abantu, ariko dusobanura tuti rwose nicyo kiba cyatuzanye, nta bintu byo guca hirya no hino. Abantu nibige. Uriya muvuga mugenzi wacu w'inyamirambo avuze neza ati: "Abantu nibige, nibasome Bibiliya." Abanyarwanda, ku bushakashatsi bwagaragaje ko Abanyarwanda 99% ari abakristo. Ari abakristo. Ariko ugiye kureba nka 90 batunze Bibiliya, babiri cyangwa batatu nibo bazisoma. Ntawe usoma Bibiliya. Bibiliya ayihanagura. Kera Mutara bajyaga bekerekana ukuntu ugakuraho akavumbi, ukagenda ukajya ku rusengero ukicara, ukaza ukongera ukayisubiza hahandi, n'ubundi ku cyumweru ukazayikuraho uyihanagura akavumbi. Abanyarwanda benshi niko bameze. Dusa naho twigana umuco w'Abanyafurika wo kudasoma, ariko mu by'ukuri iyo udasomye urayobya, barakuyobya abenshi cyane. Ukuri kw'ijambo ry'Imana ubundi ntabwo guhinduka, ariko ukuri kwacu kurahinduka. Yesu nashimwe cyane. Aha rero mugaragarijwe ko hariho abapasiteri baba bariho kwigisha ibyo abantu runaka babatumye, hakaba n'abapasiteri bigisha bakurikije gahunda y'itorero ry'Imana. Hano rero badutongereye muri Timoteyo, bavuga bati: "Mwigishe ukuri kw'ijambo ry'Imana uko riri, kuko iminsi irimo kuza ntabwo ari myiza, naho buri wese ashaka kwigisha ibihwanye n'ibye, akaza hano akavuga bizinesi ye, akayirangiza, agaca akagenda, nta butumwa bwiza abwirije." Mu by'ukuri tuba twatanze amafaranga kugira ngo tuze hano tubwirije benshi, kandi tunezezwa cyane no kumva muduhamagara muri benshi, mugisha inama ku cyo mwakora kugira ngo murusheho gusobanukirwa ukuri kw'ijambo ry'Imana. So turahari rero, Imana yadushyizeho kugira ngo tubafashe. Turashaka kwigisha benshi. Nihaboneka abantu nkatwe bane, batanu, bakanyanyagira mu turere twose tw'igihugu, mu by'ukuri abantu ntabwo bazongera kuyoba. Abirirwa babasaba amafaranga. Ejo bundi nari kumwe na Jado dukora ikiganiro hano, ambwira amazina atandukanye y'amaturo. Urumva waranayazi, njye sinanayazi, kuko ibyo ntabwo ari ko kuri, siko kuri. Ukuri kuri muri Bibiliya, kandi turabigisha Bibiliya. Abaduhamagara bihangane baze kuduhamagara dushoje, dusohotse. Reka dusoze dushima Imana. Pasiteri. Karame. Ngagira icyo ubwira abasaza mu masegonda nk'abiri gusa. Abasaza n'abakecuru. Yego, aha. Nagira ngo mbagire inama, cyane cyane nk'abasaza bubaha Imana, bakagombye kuba intangarugero. Niba umuntu ari umusaza, uruhande rwe hari abana bato, hari abagabo n'abagore bakiri batoya, ni abatoza umuco wa gikristo, ni abatoze kubaha, ni abatoze Umuco. umuco. Umuco niwo ubeshaho umuryango, niwo urinda umuryango. Umuntu nata umuco n'ijuru ntazaribona. Ntabwo azaribona, uko Umuntu niko kuri, nata pasiteri. umuryango ntabwo azabona ijuru. Kandi ari we wabarizwamo, Imana izamushakira mu muryango yamushyizemo. Mpuza abantu banjye bo mu muryango, mbabwira ngo nimuyoboke inzira imwe yo gukiranukira Imana. Ntabwo ari ukujya mu rusengero gusa, oya, tuzabane no mu ijuru. Mu isi niba twaravukanye, no mu ijuru tuzabana. Imana ishimwe. Urakoze cyane. Nanjye reka soze mbifuriza ishya n'ihirwe muri iyi wikendi. Ku wa mbere ni akazi, duhaguruke tujye mu kazi dukore, ariko tunamenya ukuri. Rwose ndabinginze bene data, mwipfa kuyoba ibyo ari byo byose, mwiyoba. Twatinye gukoma ku bintu bimwe na bimwe, ariko turaza kubivuga kuko turimo kugenda dutinyuka. Yesu nashimwe cyane. Nibi gutinyuka kubivuga ni umwuka w'Imana, pasiteri. Ni umwuka w'Imana rwose. Ukuri ni uko. Imana, imbaraga y'Imana nituzaho ibyinshi, tuzatinyuka tubivuge, kuko ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza. Ntabwo dukomeza kurebera umuryango nyarwanda usenyuka. N'igihugu Abagore cyacu batoya, cyasenyuka. abagore batoya, umwuka w'Imana arabatunga urutoki. Mumenye iby'ingo zanyu, mumenye kurera abana banyu, kandi nibushyira hamwe ntabwo tuzongera kubona abana mu mihanda. Oya. Abantu barirwa, perezida arirwa avuga, abayobozi, Abasinzi inzego b'abakecuru, z'ibanze, abasinzi b'abasaza. ariko inzego z'ibanze za mbere ni twebwe. Haleluya. Amen. Ni mwebwe inzego. Umudugudu wa mbere ni njye. Umudugudu wa mbere ni uriya utuyoboye hariya. Umukristo wayoboye umwana wawe neza. Abana b'abakristo bari mu mihanda hano hirya no hino. Neza cyane. Hari abirirwa mu misozi, ngo mu butayu, muki. Ntabwo mbikomoje, Imana imbabarire, ntimundebe nabi, ariko uko niko kuyoba kwa mbere. Ijambo ry'Imana rifite uko ikuyobora, uko ugomba gushaka amafaranga, igihe washakira amafaranga, igihe wagombye kwita ku muryango wawe, byose uko tubivuga birimo hano. Reka dusenge Imana. Amen. Imana iduhe umugisha cyane, kandi namwe Imana ibahe umugisha. Ikiganiro Umuco n'Umuryango, ishingiro ryo kumenya Imana, kirakomeje kandi n'ubu kizakomeza. Kiba ku wa kabiri saa 11 kugera saa 12, no ku wa gatandatu saa 7 kugera saa 8. Turi iminota y'abandi, ariko batwihanganire. Iyo ibintu byamaze gusembura, abarokore rero bajya bavuga ati: "Nyoborwa n'umwuka", ariko umwuka uturimo kugira ngo tuwuyobore. Nibyo. Mu bubasha Imana yaduhaye, yaduhumekeyemo n'umwuka wayo kugira ngo tuwuyobore, udufashe gukora biriya byose. Reka tuyobore rero umwuka utuyoboye, dutange mikoro z'abandi, hanyuma ubutumwa turabukomereza hanze. Reka dusengere abantu rero. Twatangiye tudasenze kubera ko inkuru zari nyinshi, ibibazo, ariko mwumve ko ibi byose ndaba bitubaza bo hanze, bakavuga bati: "Ese ukuri kw'ijambo ni ukuhe?" Ukuri kw'ijambo rero ni ahangaha, ni uko ureba Bibiliya, kuko niyo duhuriyeho twese. Kwemera gutandukanye kureba kuri iki cyanditswe. Imana ibahereza umugisha cyane. Itorero ni intumwa ya DNPS, ni itorero ry'intumwa n'ubundi, intumwa mpuzamahanga za Pentecote, nuko tuba tubivuga mu ndimi z'amahanga. Ni karibu rero. Imirimo dukora ni hirya no hino, ntabwo tuje kuyivugira hano gusa, hari aho tubivugira, dufite aho duhurira n'aho dusengera, kandi dusengera abantu Imana irimo irabafasha. Namwe tubahaye ikaze, Banyabugesera tubahaye ikaze, ejo turaza. Imana ibahereze umugisha cyane. Data, turagushimye mu izina rya Yesu, uriho uzahoraho ibihe byose. Ducumbikishirije hano ivugabutumwa ryo kuri televiziyo, ariko rirakomeje mu mitima yacu n'aho dutuye. Abari badukurikiye bose tubasabiye umugisha, kandi turasaba kugira ngo ubamanureho imbaraga z'ubwenge no kumenya no gusobanukirwa. Ntabwo turi hano, Nyagasani, kwigisha ibyacu, twaje hano kuvuga ubutumwa bwiza buri mu ijambo ryawe uko waryandikishije muri Bibiliya. Mu izina rya Yesu rero, abari badukurikiye ubahe umugisha, abatadukurikiye, Nyagasani, bazafashwe n'iri jambo aho bazaribona hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, bahinduke, bumvire kandi bayoborwe n'ijambo ry'Imana. Mu izina rya Yesu Kirisito, dusabiye abababaye. Nyagasani Kirisito, ubitayeho, ufate imitima yabo, abakene ubiteho, ubahereze ubwenge no kujijuka, kuko aho niho hari izingiro ry'ubukene. Mu izina rya Yesu, wajijutse atandukana n'ubukene. Gira neza abantu bawe, gira neza itorero ryawe, gira neza igihugu cyacu, gira neza abayobozi b'igihugu cyacu. Nyagasani, badutekereza byinshi kandi byiza, niyo mpamvu mbasabiye kugira ngo ujye ubongerera ku manywa na nijoro, ubahereze ihishurirwa rishya, ubahereze ubwenge bushya bwo kutuyobora kandi batuyoboye neza. Icyubahiro n'ishimwe ni ibyawe. Dusabye ibyo twizeye, ibyo tubyambaje ku bwa Yesu Kirisito Umwami wacu. Amen, amen. Shalom, Imana ibahereze umugisha mwese. Amen, amen. Haleluya! Burya itorero nyakuri ni iryita ku mfubyi n'abapfakazi. Niyo mpamvu itorero DNPC rifite inkomoko muri Tanzania ryiyemeje kwagura ubwami binyuze mu gutangiza amatorero menshi.